Nujya kwa muganga ugiye kubyara cyangwa se utembereyeyo, hari kenshi uzasanga umubyeyi wabyaye bafashe umwana wambaye ubusa bakamumushyira mu gituza, bakoranaho uruhu ku ruhu. Ese ibi bintu bimaze iki? Ibi bintu ubusanzwe byitwa kangaroo mother care, uretse ko bitabujijwe ko n'abapapa nabo bashobora kuba bashyira abana babo mu gituza, bikaba byakwitwa kangaroo father care. Ibi bintu bifite umumaro munini cyane nk'uko byagiye bigaragazwa n'ubushakashatsi bwakozwe hirya no hino. Muri ibi ngibi twavuga ko urugero bituma umwana arira gake. Igihe umwana avutse akaba ari kumwe na mama we uruhu ku ruhu, bituma atarira cyane. Bituma kandi ibiro by'umwana byiyongera cyane, nk'iyo umwana yavutse igihe kitageze akavukana ibiro bike. Iyo umwana ashyizwe ku ruhu uruhu ku ruhu kuri nyina cyangwa se kuri se, bituma ibiro bye byiyongera. Ibi ngibi byongera kandi urukundo hagati y'umwana n'umubyeyi. Ikindi, bituma habaho urugero rwiza rw'isukari mu maraso, aho ni mu maraso y'umwana. Ikindi twababwira, bifasha umubyeyi konsa mu buryo bworoshye. Ni ukuvuga umwana uri ku gituza cya nyina, kumwonsa ntabwo biba bigoye, aba ari hafi y'ibere, ashobora kurimushyiraho bitagoranye. Ikindi, byongera umutuzo hagati y'umubyeyi n'umwana. Icya nyuma aricyo dushobora kuba twasorezaho, bifasha umwana kugira urugero rwiza rw'ubushyuhe. Murabizi ko ubushyuhe bw'umwana iyo bugiye hasi ashobora guhumeka nabi, ariko iyo afite urugero rwiza rw'ubushyuhe ahumeka neza, ndetse n'umutima we ugatera neza cyane. Ngayo nguko. Nubona umubyeyi muganga amubwiye ati umwana ujye umushyira ku gituza uruhu ku ruhu, aba ariho umuhekera, wenda ni urugero, ibyo ni byo byiza aba akwifuriza yuko mugeraho wowe n'umwana wawe. Ngaha aho ikiganiro kirangiriye, turabasaba gukora subscribe, ugakora share cyangwa se ugasangiza bagenzi bawe kugira ngo aya makuru uba ubonye nabo babashe kuba bayageraho. Ikindi, ushobora gukora like cyangwa se mukaduha comment kugira ngo ubutaha tujye tubakorera ibiganiro byiza mwifuza, bitewe n'icyo ufitiye amatsiko mu bijyanye n'ubuzima bwa muntu bwa buri munsi. Murakoze, murakarama.